ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV. Uyu ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesquizo wa mipanga icyogere mu nkuba, umwami w'abagore. Abanyarwanda kazi manje kubasuza mbifuriza amahoro Imana nyagasani gukomeza kubana namwe. Mesete, assalamu alaikum. Aho muherereye hose. Mesete. Meze neza ariko abantu kuri Voice Official 160 tubasuza cyane. Mesete. Bimeze fresh ariko ni amahoro. Ariko no Patrick ubwonko bwa rukugubana ubwizo kuri niba hari ikintu cyambere kwisi numvise kiryana pe umugongo uraryana kabisa urabaza by'umwihariko waje no mu ndege za make ntago wicaye nk'itungo nako kaza amasaha icyenda wicaye utya none urabona nkatwe tumaze kugira icyo bita extra body no hari ukuntu wicara ukajya wumva umeze nk'umuntu uri murato ahubwo nkavuga nti rego kera abahungu bagendaga mu cyitwa gapanda gari bicaragamo akono yagahitana tunenga gakwabuka ari gusambana byageze nawe uzamura urwego uzanibura mu ndege zigiye urumva nawe indege uzamo ziracyari make cyane urumva ukuntu ibibazo by'umugongo urumva ukuntu bigenda weceranye n'amatungo n'imizigo n'ibiki iyo utangiye kugenda mu ndege ya business utagira inzu urumva ariko barahari bazigenda mu nanzu bagira impande ntangero ngiye gutanga n'abantu beko barahari agapfirifiye urugero nta rugero ndi butanga ariko barahari apfirifiye bati ngiye muri business class rwose naho gutaha abo zina nabo z'Ikigali batunze imodoka baziraramo hari n'abakobwa bafite imodoka nziza y'akayira ngewe ikintu ntashobora kwemera ndetse ntashobora no kuba navuga ati ibi ni ubugabo ububwa bwa mbere bushobora kuba bwarabayeho ni ukuba watunga imodoka utagira ikibanza noneho no kugura muri gobyo uzwi Kigali ari karitsiye neturiyemo usanga imodoka zuzuye ku muhanda arayiparika hano yimanukire muri gobyo impaka ariko nyine fieri y'imodoka ni sawa cyane ibyo birori hamwe udashobora kwanika imyenda ukajya mu nzu hoye ntabwo bikunda ari abakobwa yewe nzi banika imyenda yabana agahita nicara hafi aho ngaho mpaka yumye buri kanya agahita guhindura ipantaro mbese rwo muri Mongolia rwari rworoshye avuze ko mbona nawe rero uraca mbona ngo bakureze muri Amerika nkaheruka Mongolia Patrick nagiye nkubwira inshuro nyinshi Patrick narakubwiye ndabaswa n'inkabasazi yego urumva umuntu araho ngaho enetre individu imbécile senge sanke uramwana bamwitande abana benshi bagiye bakwata bamwitande wabivuze murasaza nkajya kubona nkabona umuntu ngo ni Rikari afite urubanza uyu munsi yagombye kujya mu bundi sinzi niba yabigiye muri Musanze umbasha yarabibye yababeshe ko ngo azabagurira abakinnyi ariko muri Musanze Patrick niba amakipe yacu y'iki gihe ashobora kujya gufata umuntu w'umunyamakuru uri aho ngaho utafite n'amashuri urwumva utazi n'ibijyanye n'igura n'igurisha ry'abakinnyi yize hehe nyine yize he oya size ko amaze ikigo yize ari kwita nziko no yize wajumba hari akomoka kuri Mbyo niho yigiye kuri hara kuri Mbyo niho yigiye urafungwa nyavuga ngo kuri bufungwa timu tekinike ngiri bikora yavuze ko ngo timu tekinike iri gukorera hagana Brooklyn anytime mushobora kuza kumva ngo umuntu wanyu mu mipango ubu tuvugana yiruka mwe Mongolia none se uretse gato ubundi gira ngo umuntu atuye mu cyahafi urigomba ngakagira timu tekinike ngo Brooklyn akabaswa n'inkabasazi Patrick nagiye mu Mongolia mu Amerika byo mu rwego kureza muri Amerika icyo kibazo nanjye ubwanye sindabasha kumenya ngo mbaye umuntu aravuga ubu nawe tuvuga ntabwo uzaho oya muri mayindi z'abantu bamwe baravuga ngo Jesquizo ngo aba Mongolia abandi bakagaruka bakavuga ngo Arizona abandi bakagaruka ngo aba muri Amerika no Arizona yamaze gutandukana na Amerika already yego wabyumvise ingamba z'ubwinzi si cyo zerekezaga muri Arizona abandi ngo Japan ubahe nanjye ubwanjye ndashaka kuzahamenya
ikibazo gikomeye ni Nyarugenge ariko team technique irimo abikoraho anytime wako abasani nk'abasozi shabigiye kore Patrick amakuru ari ku mihanda bimeze bite muzo wa motari naga yishize imeze neza cyane Kigali hari izuba riteye ubwoba ariko uri misajije makano kakavura gace kuntu Mongolia yameze bite muri Mongolia naho turaho mbona munsi ya nyuma ariko munsi ya nyuma kuza ari bwongeye gusura gafi ubundi ngo byari byaranze ubukene ngo bari buguhitana umva ngubwiza ukuri ngewe ikintu bita burangiye ikintu bita ubukene ntago mbana nabwo gusa bigiye buza ntago nakubeshya hari igihe buza bukansura ariko ntibutinye tukaganira gake n'umushyitsi ntago burara we niyo buraye ni bwamara icyumweru ariko abantu bajya banibaza ngo ikintu ukora ngo muri Mongolia cyarabayobeye ikintu nkora muri Mongolia none se umunyeshuri akora iki umunyeshuri akora iki ushira tugiye kujya wasoje amashuri mo kwari kugitabo nyine nibyo nkubwira ntimaze kuronka inzozi itabo ndihese maze gusoza amashuri nda ubuse bari kumwe nyine ndikubwira maze gusoza igitabo simbi hano yego nuko narataye yego ntabwo uzasubirayo ntabwo uzasubirayo ari ukuntu ari ikintu abantu bumva yego bajya bibeshyaho bagatekereza ko kwakora ndasanzwe kubona kuri izi mbuga nkoranyambaga ari naho we bitura siko hano ariho hano so urumva nabyo njya mu n'abantu rimwe na rimwe tugahurira mu muhanda umuntu akaza yisanzuye cyane ameze nk'akuze cyane biba ariko atanakugandiza mu bindi bibumva akuze garuye kuri kamera atajya kubwira n'ibintu byose gukora muri kamera akabigusura mu bintu kuri kamera akanagusuza nk'ukuzi cyane ari inshuti yawe akasuko wakintu yari ukuntu bibangama akasuko wakintu no haruwaje yisanzuye cyane yaje yisanzuye cyane icyo gihe nagiye kwatendinga muri Rwanda Convention muri Texas noneho umuntu abaraje The Ben ayikurisemo The Ben ya si cyo bavuga ngo batorotse oya ibyo nyine Rwanda Convention ejo ndetse ngatoroka oya ndi yakira ejo muri oya ejo ndetse ngatoroka oya nibwo sigo bantu babanza batorotse ba element yego na Kevin Kade uzi byabaye kuri Kade mufite wa uzi byabaye kuri yaje kwishyura Kade oya Kade byaje gukemuka afite umukire muzima kuri ngo afite umukire bamwita Miguel ndi bamu bayigure views Miguel ni umukire muzima afite Miguel se niwe muyumba niwe Jimmy rega ni umukire wifashiriza Kade bisanzwe niwe ko nazo n'uwahe Miguel ni Miguel ni ushyira mu mafaranga oya ni Jimmy ariko ni Jimmy oya Jimmy afasha Kade nko kwifashiriza imbaraga umwe wanabeshye ngo kamarade mu 10 yakoze yazimaga yahinze akabana nabo abantu batazi miliyoni 10 kamarade nawe yakabana badashaka koresha ubwenge hari abantu batazi no gusaba umuntu agasaba nk'utiriwuriza akabera umurimo w'amaboko nkaho yagushyize ku gitugu ariko rero baretse gato nkubwiye noneho Patrick uvuze ibyo bintu biransetsa cyane buriya abantu wenda hari ibintu batajya bamenya ariko twebwe iyo tubyumvise cyangwa se turabibonye twe tubibamo tukumirwa natwe umuntu bita Bahati Makaca yigeze gushaka gusabiriza ku mukire Coach Gaël akarigora mu imodoka baretse gato ne mu 500 baretse gato nyine noneho uwitwa Bahati Makaca isi umubyara ntigeze amugurira ikibanza urumva nyine umubyara ntigeze amuraga oya aho nago twamuza uretse gato nyongwira abonye koci ati koci no yabimubwira ameze nk'umutegeka yabimubwira ameze nk'umutegeka yabimubwira ameze nk'umutegeka abajyana ideni wamurimo nyine no bro iyo usaba uringinga ugatakamba urumva system zose gusaba ukazikora we niba arimo gusaba agacumi n'urugero ntabwo kudugudi ngubwiye ngo bite kudashyiraho yaravuze ngo ngewe Coach Gaël umunsi twahuye agomba bro ngo agomba nyine iyo mpamvu nanjye mbise nibukatse umuvandimwe papa cyangwa mama ko barimukore kandi nibo bagomba ariko umuvandimwe ashobora kurotera ababyeyi urumva umukire baretse gato nkubwire abakire ukuntu bigenda umukire bitewe n'ukuntu witwara urumva bitewe n'uburyo uganiramo na approach yawe kwa Coach Gaël baretse gato nkubwire kwa Coach Gaël kugira ngo urumva urye ibintu bye kandi uzabirambemo itware neza usingize gusa oya itware neza baretse gato ukoresha metode kugira ngo kwitwara neza nkubwire no kungo rero urikumva nta mukire ukenera ko umuha ibitekerezo wowe
we Muhanga ngo bamuvunnye clavicle urakoze cyane ni ukuvuga ngo rero umukire bakeneye ngo niba muhuye sibyo oya niba muhuye ganira bisanzwe apana gutangira kumubona urabona ngo Kigali University wakongeramo akantu wakongera utangiye kurengera ukanarenga imirongo ako kanya nagusezera cyane ko bafite ababishinzwe siziri mu byumba ndabyumva noneho ikindi ku mukire ugomba kugira stories zisekeje apana ibintu byo kumubwira ibintu biri mu bwenge cyane urakoze cyane wowe uganira ibintu by'ubwenge ugagombye kuba nawo waragize gute warabikoresheje nawe ugatera imbere nicyo umuhanga rega yazize urakoze cyane ngo kano kabari ngo wakongeramo ngo wajya ukabyikorera iwawe nibyo nkubwira urumva rero umukire musetse noneho ikindi abantu batajya bamenya abakire bahora bari busy niba umukire umusanze umukire Calvin mboneho kumusuza Calvin ni muzima cyane ariko aribagiwe ngira ngo nakwibutsaga nago navuga ngo warambeke ko ntacyo nari nagukoreye oya Calvin ni muzima cyane maginga ariko ntabwo ari barabarizwa mu gihugu utuvugana ariho bita Zambia ariko nayo bagenda muri za zindi za gutya Calvin agenda business mpamvu ya Mungu agenda business n'abahungu bake cyane Nyarugenge bagenda business class ako nabonye namuza nayigenda muri na rimwe nuza mugisha wese Benjamin siga ayigenda oya siga onaje na business karase no asigana arambura akaboko ngoki arewe icyo mucaguye areka ngira ngo aracyari rope genderuka nagiye kujya rope nyamuneka debe nurave rope deruka nagiye rope ako Patrick icyo mucaguhari umva mubwira ko ako sinzi ukuntu wakomezaga kumpa inkuru zo mu motari nako ntumpereze ubwine bumeze bute umukirekazi nabonye igikoko cy'inzu bro iriya bita building amakuru nifitiye nuko ngo yanze gukura abantu umutima iranze ngo yagaze miliyari 2 yabaze muze namwe abantu umutima reka miyore ariko nabonye usana ubwino muduko bahayishimi nabonye ngo uvango ni ya 3 iriya modoka iriya modoka yanditseho izina iriya modoka ni Rava 4 iriya modoka ni Rava 4 bagenda bakajya kwambika impamo ya Mungu 80 pe iriho n'izina icyo mucago ntacyo nitunaziranye icyo mucago hepe none se ubundi iriya modoka nk'iriya ngo Range Rover reka tuyitere Range Rover ubundi wayigurira umuntu nk'uri utagira akazi wenda yaba agiye mu gitondo kugira ngo ayigeze wese najya afite amafaranga se atango betting umugabo ngo afite betting wese ntabwo umugabo ngo afite ngo betting umugabo ngo afite betting seri urashaka kongera kunsubiza kugira ibintu byo kongera gusubira kujya ngohereza ubwino bwa ndani uchamuzi akaze Mungu wa Taifa bite Mungu wa Taifa ameze neza ibyo ari byo byose namushakiye akazi impamo ya Mungu uracyangwa mu mateka uracyamubona mu mateka se namushakiye akazi byari byakoresha afite amafaranga bya indi naje kumenga ko witwikiraga yarambye ati Mungu wawe kasoko nuko ari umuntu wanjye nawe nagiye mfasha cyane nkamugura agasombe hari yabyanze urumva narabye yansabye ko yatwikira umukuru byanze ubwo ni momo yagushiye naruheruka Taifa ari umukuru byanze nagaheruka oya ariko cyane none cyitoro rero umwana Taifa arambye ati nabaje Taifa koko nabugira ahantu ho kubona n'akazi ufite ko barorobyibuka nyine bya rwa ruganda ngo rwanuza byose tugiye kubigarura baza gutuma nongera kumushyira muri 18 ndamaze ni koko nabugira ahantu waranciye note ya 400 kuri telefone ntabwo nyumva nyine umva bishoboka ko ako Taifa nawe asa n'umuntu wagira amafaranga asa n'umuntu aramutse agize amafaranga nawe nta wamukira Taifa yankireho 400 nawe ndi muntu rapima ndi kuvuga ngo aramutse agize amafaranga nawe nta wamukira yankiye note ya 400 ndabose ni amafaranga yobye nawe timwa gafantasi imeze ubibazo ko yakire Taifa yankiye note ya 400 arambya ngo simeze neza nawe uri murabiseka yo nejeje rega utaranye kuvuga niki Taifa wamubwiye ko wabuze content nibwo yakubwiye nawe rero arakubwira ati nangiro tagira mvugeho ureko akora mutu views ko yambwiye niba habaho ikintu cya mbere ku isi u Rwanda rufite
dufite abakobwa beza pe agire ni makaza aracitse bro dufite abakobwa niyo mpamvu udashaka se niyo udashaka umugore kudashaka byo no kubera ko Bibiliya hari byidushishikariza byiza kurushaho kandi tuba tugomba gukora byiza kurushaho ariko nanone kandi bitewe n'ukuntu bwira bukanacya hari ukuntu umuntu avuga uti niyo wenda ndamutse ahubwo bitewe n'irari ugira n'abakobwa beza bari i Kigali guhitamo umwe biragoye ibyirari byo rwose wagira ngo ngewe ntago ari ibintu Imana yanshyizemo reka nararugira ntabwo ubona ko ari beza se ntabwo Imana yabinshyizemo ubona ko ari beza ukabona ko ari beza ngiye kuba nabona ko umuntu ari mwiza nawe n'irari no ni kwa kuntu nyine ureba umuntu ugaza koko byanze bikunze umuntu yari mu ishusho y'Imana hari nk'abandi bantu ubona ugagira ngo si umuntu yari mu ishusho y'ikigushu aki Kigali abakobwa beza bro none hari umwe gucaho ukagira ngo uhisemo wagera imbere bagakubitira n'undi urenze wa wundi ukavuga uti hano ndatsinzwe wagera imbere ugahita wibagirwa umwe mwahuye mbega bizagorana ariko hari umuhungu wanjye sha utuye muri Canada bita Gweda ako yarakennye reka nakitwa na telefone ntabwo bura numwe reka genda yarakennye pe nuko byagenze umuhungu wanjye Pazo nawe Canada Pazo Canada ni muzima hari abantu bagiye banshyirgaho nuziko Pazo nubwo wenda akennye ariko hari igihe yanshyiriyeho Weda hari igihe yashyiragaho umuvandimwe bita Gabiro rero Gabiro niwe muntu umaze kuba amafaranga menshi ariko unatandukanye n'abo bantu bose Gabiro nubwo bafite umwanya wo kuhamagara isaha yose ngo kuvugisha mu gihe abo bana cyo gukira agacuma gashaka kuvugisha isaha 3 n'igice ubwo murashaka kuvuga oya nta muntu ndavuga nuza kugira uvuga oya ariko se ni bavugisha gatatu wigeze ushira uri murashaka kuvuga Young TG kandi Young TG umwe mu bantu bakugaburira Patrick no complain nagiraga numwe mu bantu bagushyira Young TG cyangwa ngo genda unywa gahenesi kandi niyongere kuguhamagara nana kwandikira bihoraho kandi ashyiraho guhera muri magana umuhungu wanjye bita byose murengese yarakennye oya yarakennye pe ni muzima cyane yarakennye byose murenge nabi none se wamenya ko Kigali arabeshya ihene wari ejo wamenya uzaho yavuye barabizi ko ubeshye gese buretse gato ngo ihene wari ejo so wari uzaho yavuye ngese n'inyama byose murenge yarakennye ibi bintu ariko sina nanone gukena singeso hari igihe yanshyiriye ngese ndashima wenda nubwo atarenza vene ariko hari igihe yashyiragaho ariko pemero akanyenyeri ko mwaka ushize uri bukajya dusangira n'abana kuri Noheli yego uwo munsi mero ko byose murenge umwaka ugiye kwirika turabura amezi abiri ariko hari umubyeyi ahubwo wambwisha umubyeyi wambwiye ngo ucuruza imishanana kandi muri Amerika hari abantu bajyaga bambwira ngo baba bakeneye kugura imishanana hari n'abandi bantu ufite mu Buhinde ngo bakeneye kugura imishanana umumaze ngakorera he akorera hano mu mujyi Centenary House inyubako yitwa CB Town Center Building yitwa muri M4 Ceremony Boutique ukigomba ceremony wumva ko ni ibintu by'ibirori byo gusa neza cyane abantu bashaka amakote meza imishanana decoration z'ubwoko bwose mu bukwe mu birori bitandukanye niho hantu hasirimo cyane hari Kigali uyu munsi wa none abo Patrick ngo uhararanye na Ndahiro Valence papi ariko papi ntari birye ngo wagira ngo murakorana papi oya papi ntari birye murakorana ngewe se ngiye ko mfite umudamu Apa ni gute umuntu w'umusore mugendana bene kari akagene mukagera naho musoma ariko yabukajya ambwira ngo ko agukumbuye ngo aragukumbuye niko yarimo ambwira pe arabizi ngende straight umuhungu wese umuhungu ariko ngo ejo mwaraburanye hari umuntu wanyeretse video muri kumwe n'abase neyayi mbona ngo mwahuje urugwiro cyane neyayi akoresha muhura na se muhungu uko nahura nawe kose ngomba kugera najyanye amapera cyangwa niryo ejo ari musoroma niyo mpamvu ni nyine urumva zibyo oya nibi ariko dushimira abantu bagiye bankira kuri mama nanyi bivuga no kwizo ncamo Gabiro we nagerera amabro Gabiro nawe amugwa amafaranga ntabwo bakeneye kumuvuga Gabiro n'abakeneye ngo kuna mu postinga mu gihe arundi gushyira agacuma gasanga kumwirizaho abandi bantu bagushyira amafaranga n'uwo ya TG nawe ni wamugushyira bice nanaguhamagaye n'umunota umwe Young TG numwe mu banzi bakomeye cyane ba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika anafitanye indirimbo na Jay-Z iri busohoke vuba numwe mu bantu gushyira ibiceri biragusekeye Nduga nawe yamenye TikTok ngo ntihasiga akorera amafaranga na buriya ari live no kuva onovuze TikTok nyibutse umuhungu wawe witwa Maji asigaye iriho 24 kuyandi avuga ibikiza
atembereza abantu mu ngo. Ese abayeho abaye hate none afite amafaranga. Abageni mu barapera afite amafaranga. Ntabwo bamujyanye n'abantu bose kubona hano. Aho ngo bamudunda buri munsi. Buri wa gatatu. Ariko no kumwiba inkoko. Beretse kuzimwiba. Oya ni imitwe amaje atangiye. Ni imitwe amaje ni imitwe atangiye kugira ngo abantu bamutere inkunga. Ni imitwe atangiye kugira ngo abantu. Abuze ubushobozi. Akoza. Umushuti wa yaje. Jean Paul. Jean Paul ntabwo ari inshuti yanjye. Mwarakoranye. Oya. Ntabwo twakoranye n'ubwo twakoze kuri cya nimwe twakoranye. Ntacyo nimwe twakoranye twahuraga wenda mu ntuza hose. Ariko ubu ni mushuti wawe cyane n'umukunda nako. Inde. Jean Paul ngo ndi neza. Ngo ni umupapa wawe cyane. Igiherera muhungu. Igiherera ni umuntu wawe cyane. Ayabyihorera Patrick. Udatuma mvuga byinshi. Arase bandi yize. Kuva hariya asoma nageza ko ngira operasiyo zigabanyuka umuhungu wawe se byarasarongera akazi umuhungu wawe byarasarongera akazi Patrick ushaka kunteranya n'abantu wowe Jarasi ariyari yiryamiye mu ntebe piyo nk'iyo kwa Nose ikibazo cyo gusa ariyari ariko shaka Patrick reka twisoreze umva nkubwire gato mbere ko tunasoza maze nkubwire umuhungu wawe bita Isiyaka Muremba yasinze kabisa pe yakigarukiye kandi agira akazi akora iki twari kamwe aho umenya adahembwa impamvu niwe muntu Muremba bakerageze kunshiraho senkani ayiwe waba utarapfa rero senkani yazimbwiye ibyumweru 4 abete ndaje niwe yakibu zarahageze zaraje ariko icyo gihe yansabye kumukorera ngo tuganiro zikiza ndabwo se warumbwiye kuguze warumbwiye kunyishura mukore ibiganiro rero mbwira nimero nyagusubiza niba utaguze arakunsaba ibiganiro yari afite ngo gaca kagaca no kajya usanga ubwo bura mugoro ujye ukora gaca no ke nawe ni madamu bamwitanana n'umukirekazi usiga umukirekazi na training TV kandi maze kuba ko umugabo wari umukene ndetse ko umugabo atamukiza inde nana arikorera kuko nyine adakiza umugabo ubundi abantu babanye neza Muremba n'urugero wawe Muremba ashobora kuba umugore wawe agomba kubona wakize Muremba Isiyaka ashobora kuba afite agatunzi abana na ese aho indaya hari agatunzi kajyana gatunda amafaranga nyine kayajyana ndabizi se akunda indaya bizi se ko mvuze ngo agatunzi nkagira ngo zibaye yehorera Patrick ariko rero Muremba hari birye n'umwe mukuru bahangakira babayeho bamuka muri za Star Forum mu kiganiro Star Forum umwe na David bayingana mushuti wawe bamwitaga rutindika ni nkubito bagabo oya nuza yaje asimbura abantu yaje asimbura bayingana bari kumwe David bayingana n'umwe mu banyamakuru nemera ajya shiraho David bayingana ntabwo arabitangira bubereretsera ariko sire mbonye nijoro yaranshinze album ayo ngo hari abantu nk'abane oya Patrick uretse gato nkubwira Patrick uretse gato nongere nkwiyame kandi ariko yaravuye uretse gato nkubwira emisi yabitubwira uretse gato nkubwira uretse gato nkubwira ese ngiko ndakotinze kubakozi b'Imana bakozi b'Imana ayikorera iki arayirimbira ayicurangira umbyino Imana nabigira abakozi igira abana b'Imana abo n'umwana w'Imana ayivugiriza Senakerubi n'intama umuntu bita Israel Mbonyi ni umwe mu bahanzi ngewe nemera ko bafite impano pe umwe mu bahanzi nemera ba gospel babera no mu Rwanda yitwa Gentil Misiga Gentil ni mu nzira cyane twa Ansindi Namba Gentil Misiga yarateguje abana album agiye gusohora undi muhanzi wa mbere muri gospel bamwita Prosper Ngomeza situziranye naho turahurira nta cyarakira kuri momo numwe mu bahanzi b'abahanga nabo bambonye bafana ariko wowe buzanye ibintu Prosper Ngomeza ni muzima Prosper Ngomeza ni muzima Prosper Ngomeza ni muzima cyane dore reka nkubwize ukuri mana nyagasani sibyo nari ngiye kugenda ntabivuze ariko ndagira ngo abanyarwandakazi mu mudukurikirana 5 kwa 5 mwicare mwiteguye album y'umugabo bita Richard Ngendahayo mwasutse igitaramo sumuzi bari yabuze yarene
oya uva mbwira Richard Ngendahaye agiye kurekura album ariko yuko igitaramo kwa munani bagisubika oya umva nyine mbwira simbizi mba amafaranga yari yabuze ko kukijyanye n'amafaranga cyo uri kumva nta muntu utahura n'icyo kibazo urakoze cyane izibyo yego komeza none agiye gusohora album amafaranga n'amashitsi so ibyo reka tubyihorere ariko noneho agiye gukora album yego Mana Nyagasani banyarwanda mwicare mwizeye neza hagiye gushya siko bimeze niba yitwa ngo iki Richard Ngendahaye ni nyinshi cyane nyine nimwe bayabwiye ndimo za gospel Mungu ati museso indirimbo TMC ariko nabonye abwira abantu ngo umuziki nzajya ngukora byo kwishimisha nagereza kugira yagira undi muntu nsaba indi ndirimbo nzajya neza mbona umwanya asigara mu mafaranga yabonetse oya asigara mu businessman afite amafaranga yabonetse twisuze Mungu witwa King James umukire wa mbere hano mu Rwanda Ruhumuriza James niyo mazina bari kuri momo ye oya ushobora wenda kuba utarimo kubyumva neza cyangwa ukanijijisha ariko nyuma bivuze bimvuye ku mutima niba ataragushyira kuri momo simbizi ariko njyewe n'umwe mu bantu banjye cyane harimo ategura n'igitaramo cyo kwisiza imyaka 20 amaze mu muziki yego umungu ariko baraza muri X muri ukwezi kwa 12 yego reka umuntu witirije